Amen, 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 amen. Oh, alléluia. Pourquoi ce que tu as dit? Tu as dit. Kwebwe tu nyine no kumva ngo umuntu umuzungu iby'abana tukumva mbese nibwo tugize amahoro by'abazungu ahubwo nabo baza ari ibibazo birenze n'ibyo twari dufite ibyo dufite twari tumaze kubimenyera barangije ahubwo abari bo batuzanira ibindi bibi nyine tuvuga ngo amahoro arabonetse nka mahoro tuze ngo arabonetse wabanye nuri muri burende uvuga ati wenda uri muri burende niki cyose ariko kubera kuba abagabo baducunze bareba aho umukobwa mwiza yinjiye nyine bagiraga ati tutsi nicyo zina bari bazi tutsi bakaza bakagukuri burende nyine yawe tutsi ubwo bakagukuramo bakajya kugukorera ibyabo bashaka ibyo bashaka byose nibyo wakoraga baravuga ngo urahena batizamura akaguruka akazamura ibyo ibintu byose bashaka nyine kuko bumvaga wenda ubwo wabutekereza ko nawe wenda batekerezaga ibyo bari bugukoreshe ce qui est arrivé au Rwanda est que cela vous plaise ou non un moment de l'histoire de France. Ces mots de l'écrivain Boubacar Boris Diop sont extraits de son roman Murambi, le livre des ossements. Murambi, Nyarushishi, deux camps de réfugiés où des soldats français, à partir de juin et juillet 1994, avaient pour mission d'assurer la sécurité de celles et ceux qui venaient d'échapper au dernier génocide du XXe siècle. Celui commis à l'encontre des Tutsis du Rwanda. Ufunguzo ugasubirayo akibazo rekanze upfe kuzana wenda nk'ibiro nka bitatu ngupfe kuzana ibiro bitatu ako ntazane kuri bya bindi mwakwi ntuza by'intuza agire mu ndobo biriya mwakwi mu ntuza n'imishingirire ibi hari ibyimbo bitukura cyane bya mushingirire umva ngo kandi ntibagwe bya bindi rikumva ya mushingirire tema kuki utazanye intuza inkweto zifunze uze ntari gutora imyumba tukayimanura ngo zo kumara iki
mwana wanje kino kwa boss no kwa mabuja nitwa Marikate Marie Jeanne mfite imyaka 51 mvuka muri komene Gafunzo nkaba mfite abana batatu hari uwa mbere jenoside na babiri ba nyuma jenoside naje muri Kigali nje gushakisha ubuzima munaze yana na gufotore nanjye mu kubyiruka kwanjye nabyirukanye nyine n'abandi bana b'abaturanyi tutera agapira mbese n'ababyeyi hari igihe twahishaga nk'inzoga ukabona ababyeyi baraje hari n'igihe banararagaho mu rugo kubera nyine babaga basabana bose bari hamwe ari umuhutu ari umututsi ari iki mbese ubona icyo gihe basa nk'aho baba bafite urugwiro cyaje nyine mama uri kuba ari kuhamagara kana wowe wa kwa runaka baraduhagurutse nyine baravuga ngo wowe wa kwa runaka hagarara hari wowe wa kwa runaka nyine babaga baza ababyeyi nyine twebwe bakadushyira ku ruhande abatutsi nabo tuna bakabashyira ku ruhande kurumva twari abana ariko bote batuze twe tutazi ibyo ari byo noneho twigishwa n'umwarimu w'umuntu ukomeye yari hano bitaga inyabitekere umugabo ukabona abo bana ni bari kwitaho cyane kwigisha twebwe hagira n'usakuzaga kupita mbere yuko jenoside iba hari ikintu cyabayeho bakajya baza ku ngo z'abaturage hanyuma bakagenda bandika ku nzugi baravuga nyine ngo ni barura bakandika ku rugi hano nko ku rugi bakandikaho ngo hano ni kwa Sebahinzi hirya ahandi n'abatutsi kwa Sebatunzi bakandika Sebatunzi cyangwa bakandika abatutsi ubwo ibyo biza kuvaho noneho hatangira kujya hakoreshwa nk'inama ukumva ngo kwa runaka ngo hari inama ngo ariko ngo ntabwo abantu bose bayijyamo ngo harajyayo runaka nyine ukumva runaka bavuze ni umuhutu ukumva bavuze mbese abahutu ko aribo bajya muri ya nama noneho hakaza imodoka zambaye ibintu byari imyenda ya Habyarimana nyine yanditseho ya Merenide
nyine bakagenda imodoka izunguruka ku mihanda bacuramye bari gukora siporo mw'iyo modoka mwaza modoka bagenda baririmba bacuramye n'iyo myenda ariyo bose bambaye ngo mureke ngo tubatsembatsembe iyo tubagandagure bakavuza amafirimbi nitwa Konsesa Musabyimana mvuka icyangugu mu ntara y'Iburengerazuba ariko ubu nsigaye ntuye hano I Kigali Kanombe ku kibuga cy'indege mfite imyaka 44 navutse 1977 niho I Kigali niho naje gushaka ubuzima kugira ngo mbone uko ntunga abana mbese Mazi haje 2019 mu kwezi kwa munani bitandatu fata nyagura imashini ziriya zikora ji y'ibisheke nyishyira harya mu kajaga hari nyine hariya Kanombe ntangira gukora ibisheke naye nayiguze miliyoni 1,300,000 ntangira gukora ji y'ibisheke nyine nkishyura no mu rugo mbese byose naragiraga ku buryo nta nyine ntago byari ikibazo cyane ubwo rero baza kugera gutya barayinyira n'ibisambo mbere ibyuya Jacqueline nawe kubera ko twahabanye mu bihe bibi amateka yose yanjye arayazi ayazi cyane ku buryo mba numva ahantu hose najya twaba turi kumwe kuko nawe ibi amateka mabi yahagiriye nanjye mbanyazi tubiganiraho ku buryo mbese mba numva nta hantu najya ngo musige nyine tutari kumwe ko turibukiranya ibihe bibi twanyuzemo kumva rero bimfashije cyane ariko ngira ngo iyo umuntu ahageze akarira avayo bigabanutse oreya nubwo abantu bakira bajya bavuga ngo utamenye iyajya ntamenya n'iyajya utamenye iyava ntamenya n'iyajya kuko utibutse ibyo wanyuzemo nta ugakira ukibagirwa ahandi ubwenge bwawe ntabwo babukora neza wakwibagirwa amarira n'agahinda wanyuzemo nakwibagirwa imegeri waryaga n'inkweto oya buriya umuntu ntakwibagirwa ibindi ariko ibya nyarushishi mu buzima azasibangana sasa ahantu hafite amateka ntabwo hasibangana abo hasibangana muryango wacu hano uri ni Cyangugu aho ngaho babashyinguye Nyarushishi
abandi nabo bashyira ishanze ko rero ndagira ngo nzakujyane hose warebe urebe ko ukuntu byagendaga naho nagiye ncikira ku icumu hose ngende mpakwereka nzabikwereka kugenda tugaherayo kandi ukazagenda nyine nawe bikunejeje ntuzagira ikibazo ngo urakare kuko natwe twabiciyemo twarangije kwiyakira ubwo wenda wabona uhagera ugahamuka ejo uzakomera uharebe kujya Nyarushishi biramfashije cyane kuko narahabaye mu bihe bibi ntago mperutse yo mperuka nyine tukihaba muri 94 kujyayo nta kibazo kibi nuko najya ngenye nari ko njyanye n'abandi ntabwo namubyaye mu kwa mbere ku itariki 28 z'ukwa mbere jenoside ihita iba mu kwa kane nyine karakana gato kagahinja nari mfite ku muturanyi twari duturanye yari umugabo twari duturanye bitaga Gatana bamusanze mu nzira po twese nimuze mureke tubisiga tugende ko dufite amafaranga twigire kwa padi ako akaba ari umupadiri wari umuntu mwiza w'umusore ukomeye sinzi naho nawe yakuye n'imbunda basa kuturasa nawe akabarasa akatubwira ati mutora amabuye nuko ubwo mupadiri nyine nawe aturwanira icyaka noneho mama abona inzara igiye kutwica nyine asubirayo asubiyeyo akimanuka akigera nyine aho munsi ya paruwasi babamutemyaga ugutwi ugutwi bagukuraho neza barakomwa ngo uko ugutwi nagufate agutwara bari ko agenda agahurira abana be ariko ntabwe asubira hariya mu murima we ubwo nyine biba birakaze ubwo niko bari kwica abantu n'ubundi aho kwa padiri barabajyanye mu kibuga nyine aho imbere yo kwa padiri babarongorera uwo
bararongora bararongora kugeza igihe baviriye mu mwuka. Padiri ntibarabayeho nta makuru ye ntatwongeye kubona. Ubwo birangije interahamwe noneho zibona ntabwo bari kutwica ngo baturangize. Natwe turi gutora amabuye tukabavuzamo tukarara dutera amabuye. Abasore bafite imbaraga bagize gute natwe tukarara turwana nabo tukirirwa turwana nabo. Noneho babona nta kigenda mbese ntituri gupfa ngo turangire. Hari interahamwe bita Yusuf ngo yari mu Bugarama. Iragenda iraza iyo nteramwe yaragakoze ntiyaturangije iyo nteramwe Yusufu iraza izanye amagrenade izanye amasasi imodoka nyinshi nyine ziza ziririmba ati mureka tubatsembatsembe tubagandagure mureka tubatsembatsembe tubagandagure ubwo imbwa niko nyine zabaga ziri kurya abo bantu bishe ni iki cyose aho kwa padiri ari umunuko. Barica iryo joro Yusufu yaje barica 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 amaze kuba ubwo nyine bakuru banjye bose baba barabishe bababishe n'abo bana bose kwa musaza wanjye na muri mukazi wanjye. Nanjye ntarapfa nyine n'uriya mwana bageze iwacu tuba turirukanse noneho nyine tuva ahantu twahe turi tuba turirukanse turagiye ubwo tumaze kugenda babaragiye babatwitse inzu noneho njyewe nari mfite umwana wa muhungu yaravutse muri 93 tukagenda uyu munsi tukarara nk'hano ejo tukarara nk'hariya ejo bundi tukarara nk'hariya gutyo niko induru nyine zivuga ku muhanda ubwo mfashe umwana wanjye turagenda noneho tugeze hirya hari ahantu hirya hari urutoke nkubitana n'umugabo umwe wakoraga ku bitaro witwa Jean Marie yari ari kumwe n'interahamwe bari batanu yari we n'abandi bagabo bane ubwo rero wa mugabo nibwo yanjyamagaho nyine ahambwe ati reka nje ngukorere ibintu ku buryo bizakubera isomo ukajya utanga n'ubuhamya ubwo baramfashe amaze kumfata ubwo andyamyeho nibwo yakoraga gutyo mu mufuka akuramo ka gafera beto ariko agakuramo abandi ngira ngo ntibabibonye kuko arayifite mu mufuka w'isarubeti yari yambaye nimbwangiraga gutya arayintera ubwo ayinteye numva nyine aranshombye mpitagira gutya mbumba amaguru masi kubumba amaguru nibwo abandi bamubwiraga atari gukoza ubugome nimba utari ushoboye kumuviyora mureke wimwica gutyo basi reka tugihite ubwo rero abandi baba bari kuri bariyeri nyine bahise nyine bambona nanjye nyine numva ko mu mutima ngomba kubabwira ko umwana ari uwabo kugira ngo ugenda ndebe ko bandega ndababwira nti uyu mwana hari umujandari umwe witwa Batista uwo ngo niko yitwaga twari tuziranye ntiyitwa Batista ntinari muzanye nimara kumuhereza umwana we
ingaruka banyica nyine babwira santera hamwe ati ngaho nimumureke nubundi dore nubundi harimo umupfuni mu mwihorere nyine kubera inzara guhindura isura Bâillonner les poèmes. On n'écrit pas. La mort affreuse. La violence inouïe. La spirale du feu. Le déluge d'acier. Les vents mauvais. Les canines animées du diable et les ricanements de Dieu. Bâillonner les poèmes. On n'écrit pas. Les enfants en charpie. Les bébés pilés au mortier, les pieux enfoncés dans les femmes, les vieillards écartelés, les gesticulations des agonisants, les crépitements des flammes sur la peau, les chairs labourées au gourdin, les tendons sectionnés à la machette, les fosses débordant d'un limon de sang et de boue, les orbites évidées, les bras sans les mains, les pieds sans les jambes, les têtes sans les corps, le monde sans la raison. I was able to get a little bit of a amabisi ya leta niyo yadukuye muri stade batujyana Nyarushishi mu nkambi tujyanywe na n'abakuru wa ruje b'abazungu ku itariki 26 z'ukwa gatandatu haza abasirikari b'abafaransa bambaye inifomo zabo za gisirikari Nyarushishi
harantu hane nabo abantu bose bahatuye ntani nta muntu uretse inzu yonyine hari hari handi hose cyari hari ibihuru nta bandi bantu bari bahari ni yonyine yo kwa Marcel nibwo bahadusize nyine nge naje no mu cyiciro cya mbere nyina abantu bitaga muri stade hari ahepfo ubwo ariko abafaransa nabo baraho ngaho nabo baraturinze baraho ngaho na Croix Rouge nayo ikazana ibyo kurya batangira kuduha amasafuriya ibiringiti wishwe na macinya akabona icyo agendamo nyine ubwo barakuzanaga bagushyira hariya twanditse bakaduha ibyo kurya nyine abafaransa bakambitse hano hose bari barahagose n'umukobwa nzi bitaga Claudine we bari baranamugize uwabo yari mwiza nyine we yarahindutse uwabo we neza avuga ati njye narazimenyereye mwebwe mu kiziga birabareba uko kera rebe umuntu nk'uwo ngowo ababyeyi bose bakajya ati nimureke iranda ya nyine yapfuye ihagaze igende yipfire tukajya ngo no Claudine wenyine wenda bashaka naho abandi nabo bakabibakorera ukareba ukuntu bivuga bikagushobera hano niho bari bageze kuke bari bakambitse urumva noneho uri kuvuga n'uyu mutima suri hariye muhanga ujye umutima asa suri oya ujye umutima asura aha ngaha uyu niwe Runyanzovu na Matare do toro uyu muhanga nyine uyu mutima asa oya bambonye ariko abandi baje gusenya inkwi banguramo umwana ari hejuru ku mwobo ahubwo se byarashyize yari muzima wa muntu we nuko ubwo nyine mba mwubwo buzima baranzamura baratwaye dufite abantu b'abazungu nyine batuvuraga Croix Rouge baranjyana kawurumva uwo ari umwana kagurukamwe bakubise iriya kandi iriya naraviriranye ngira gute gusa neza umwuka urashyira mpfira mweyo ndake nduzi ko ari ugupfiramo namaze mu iminsi itatu urabona hano ari kure y'umuhanda rero barareba mu mutima tukumva nyine turatuje ubwo ngira ngo bamaze nk'iki icyumweru n'ikinshi bari bamaze kumenya aha abantu nyine bari bataha ari abakobwa beza babonye ari abagore beza babonye bakabazi aho binjira ubwo rero
nyine twajya kubona tukabona ba bahungu batambutse gutya n'abafaransa batambutse mu mashitingi yacu ukumva nyine ati konsesa abahariye undi yenda Jacqueline cyangwa nundi gutyo abahariye nundi abahariye nundi abahariye twamara kuryama kumba abandi bo bari baraho mu muhanda bagenda batembera na ba basore n'iki byose ubwo twamara kuryama wajya kumva ukumva nk'umuntu akubise gutya kuri shitingi ubaho kuri shitingi wagira gutyo uti yewe muntu wagira gutya wareba ukabona ni wa mu Faransa n'imbunda guhagaze hejuru byuka nyine akacamarenga byuka akaza akakwegera akagukomaho wamubona tukumva ubwoba umuntu afite imbunda guhagaze hejuru agusanze mu buriri uryamyemo ukumva ubwoba wakumva ubwoba rero watangira yenda nko guhumbaguza n'iki akabaraje nyine ageza atya akakorosora akagukurura yamara kugukurura ubwo akabara gusohoye ugasanga abagenzi be nka batatu nabo bahagaze aho ngaho bakabara gushoreye ubwo wabandambitse aho ngaho umwe ari ukuntu bajyaga bafotora nk'amafoto ifoto igahita isohoka ubwo umwe ari aho ngaho ari kumfotora uko nambaye ubusa undi nawe mugenzi we arimo ari kumviyora mbamwubwo buzima bugake n'ubundi muriri wa mugoroba n'ubundi bakaza bakantwara bakagenda bagafata n'abandi ku buryo batujyanaga nyine turi abantu benshi nshaka ubutabera cyane nibwo bushobora kumpa igisubizo gihamye nibwo mbese bwamenya ikibazo nahuye nacyo iyo mbitekereje birambabaza mu mutima biramvuna ko ndavuga ntese kuki batabikurikirana kandi ari abatangabuhamya babizi neza barahari nabo hari igihe bigeze bababasa yitwa Mushimimana Prisika imyaka 47 y'amavuko ndi umumama w'umwana umwe navukiye muri komine Gishamvu Kagari Nyakibanda yarokokeye Murambi muri zone Turikwazi hano hose hari buzuye imyobo hano hose yari imyobo yari imyobo misa ndeshe nabaga manereya iriya naryo hepfo twabaga yewe naryo hariya hepfo nta mwarimu hose hari huzuye
None abafaransa batangira kujya batoramo bakajya bafata abantu bakajya kubarongora ariko babajyana ku gasozi hari inzu iri ruguru abantu ruguru yaho bakajya baza bakagutwara bakakujyana bakakurongora muri iyo nzu bakurongora bahiye bakurongoraga bakabwira ngo hena bakabwira muzamura akaguru byose nyine nta kundi umuntu akabyakira ariko bakajya tuvuga ati ntihangane wenda nibwo buzima cyangwa se sibwo buzima ntabwo tubizi wombaga ko nyine ntari inderezo nyine umuntu wumvaga zabona L'histoire d'un génocide ne finit jamais de s'écrire. Au Rwanda, le crime a commencé par des fables et des mythes importés d'Europe. Des fantasmes mélangeant Bible et science auxquels une majorité de Rwandais a cru, au point d'en exterminer d'autres. Ces autres, regroupés sous la figure du Tutsi, n'avaient plus de visage humain. Ils étaient devenus des virus, des cafards. Des cancres-là. L'histoire d'un génocide ne finit jamais de s'écrire. Et les témoins qui ont réchappé au désastre se risquent parfois à nous raconter des histoires dont il ne reste que des ruines. Des récits dont les mots sont des silences. Na papa w'abana yarantaye nyine amaze kumenya yuko abafaransa bamviyoye aravuga ati ibyo bintu wari waranabimpishe mbibwirwa n'abandi njyewe kuva utarabinsobanuriye kumana n'abafaransa bawe aragenda ubwo rero urumva mfite imvune nyinshi ari umwana ntamumfasha nta n'ikindi amfasha ukuri kose bakagombye kukumenya ariko nka biriya bintu biba birimwo viyore biba bikomeye cyane kubisobanurira umwana biba bikomeye kuko ubura aho bihera mba numva ari nk'ibintu biteye isoni kubwira abana ngo waraviyowe n'abantu barenze bangahe basigara bibaza nimba uri umuntu cyangwa nimba uri impyisi cyangwa nimba sinzi uburyo babibonamo
ako nyine ntago ari umuntu wakicaza umubwire ngo mbwire ibindi ngibi ibindi yahita akubwira ati hoya genda genda utabimwibutsa nyine ukamwibutsa kugahinda yaciyemo nibiki ibyo ari byose abantu babayeho kuri kiriya gihe baba baraciye mu bintu bibi cyane ntago aba ari umuntu wo kubwira ngo mbwire ibi ngibi ngo iwanyu mwari bangahe ngo babishe gute wapi usanga nyine hari ukuntu babibikamo imbere nyine ngira ngo ntago aba ashaka kugarura ubundi ikintu cyo nabonye abantu babayeho muri biriya bihe bafite nimba ari trauma ntago mbizi ariko ntago bakunda kuvuga nyine emotions zabo ngo babishyire hanze babyigumariramo mu imbere kereka nk'iyo mwumvisha arimo araganira n'abandi bashuti biwe nkabitegera amatwi aho ngaho ego ni ugutegereza nyine igihe azaba yiteguye kubivuga ntago wamuhatiriza kubikubwira ariko nta kibazo kuba naragiyeyo hari ibyo nyine kuba yarahanyeretse nabyo ni byiza no kujya mu rwibutso ari byiza uko ngiye nagezeyo akanyereka inzira ibyo yambwiraga nyine mu magambo noneho akabinyereka gutya kanyekano y'abagari njye nashobora ko nabyumvaga bimbwira wenda nkajya ngo ari kongeramo ibindi ako nyine yarahanyerekeye ndabibona ibyo komese bya mama mbere nibwo nyine mbere byaratuvunaga cyane ako ngo bahageze yamaze kwiyakira mbere nyine byageraga ntatuvugishe kubonanaga twitayeho akaba yaryama mpaka kwa kane atatuvugisha twamushyira ibyo kurya wapi ako nyine ubungubu yamaze kubyakira aratuganiriza katubwira nyine ibikomere bye nyine mbere byari bigoye ariko ngubu nyine yariyakiriye ari ibintu nakunze pe umubyeyi wanjye ari we mama yakeneye kukwandikira ndagira ngo mushimire cyane kuko udahwema kunyitaho ni ukuri nterwa ishema nawe mama nizera yuko amaboko muragezamo ariyo yarurema we afite ibyagushimisha kandi byakunyura ndwana intambara nyinshi kuri njyewe mura ndabibona ndagushimira by'umwihariko